Muhanga. Tambuka umwiza, umwaje umwanda, itambukira neza, tambuka neza. Nimutambuke neza, ababyeyi beza mwe. Mwamenye yuko iyo umwana avutse musimbuka ibihuru, mugashaka ibisabiko, niyo mpamvu bajya banamuye umwonga kugira ngo mukumire umukori n'amagwero. Nimutambuke, ababyeyi beza mwe muzi iyo umukobwa wacu agiye. Nimutambuke, ababyeyi beza mwe mwabonye arira, mukamubwira ngo humura, aho ugiye ni iwabo w'imanzi, uvuye iwanzi, mukamubwira muti cyo genda, natwe twagiyeho ntabwo twagarutse, ahubwo nawe uzasiga. Tugiye kubigenza noneho aha, ndagira ngo rero nsabe mutereka amata, ukaba umutumwa ntara w'umuryango wacu. Ariko kandi wigize kumbwira uti hari igihe kizagera nyamara nkusige, hari igihe kizagera nawe usigare ku ruhembe, kubera yuko imirimo nari ishinzwe mwiza. Tambuka neza. Ndabona iburyo bwawe, ndabona rwose mu ruhande, ndabona ari iburyo, ari ibumoso, ugaragiwe. Ishime, ishime, usheshe urashaka we ma. Tambuka neza. Nukuri ma araseka, araseka, byakwiyongera ku bwiza asanganwe, nkabona arasa nukuri na byinshi, ntasa na bike nukuri. So gusa na umva agara uretse gato. Noneho uri kubona kano karori, uri kubona Eric uriteguye? Nuko twagiye, urafata uruhishemo gato ubundi mu kwiti. Twagiye, Eric, twagiye, saye. Nuko garukira aho ngaho nukuri. Tambuka wigira imbere nanone, tambuka wigira imbere, tambuka wigira imbere, maze noneho eha hasigaye nze gutanga rugari mu babyeyi kugira ngo baze. Noneho hasigaye guha za mpanuro zanyu. Ariko nanjye hindukira, hindukira urebe aha ngaha. Itsa sha, itsa Oliver, byakomeye, byakomeye. Umunsi ntabwo wongera kurara aha ngaha. Isi ngo ntabwo bagusiga. Umubyeyi baramutura, aranyurwa nawe. Arangije kwa kundi abizi ko ari umunyabuntu, arababwira ngo ndamutanze, ariko ntabwo yatanze umugome, yatanze umugeni. Data yigeze kukubwira, twari mu gitaramo, arakubwira ngo umukobwa hari igihe arenga impinga akajya kwikokora imbere y'umusore, akamutega ubusugi kugira ngo yishyurize umuryango wakiriye. Narira nuro. Olive arasa neza, yanezerewe, araguwe neza. Namubwiye yuko uyu munsi ari umunsi, ari wa munsi umukobwa ahangaha. Ndabizi neza ko nawe ufite byinshi wamubwira kugira ngo aseruke neza kandi abasanze kuko bazabone yuko avuka mu muryango wikwije koko. Ahangaha noneho ndabona ibintu byasubiye iduhe kandi ibintu birakomeye. Ubwo bikomeye rero, unyemerere dukomerere twembi. Uribuka igihe wajyaga umbwira uti nyamara nzagusura? Uribuka igihe wajyaga, uribuka uyu munsi ukuntu wazindutse kare umbwira uti nyamuneka Makombe, ingingo y'ingenzi igomba kwigwaho uyu munsi uyigeho vuba na vuba, uyisoze, numara kuyisoza nkubwire ingingo nyamukuru y'uyu munsi. Ibyo byatumye nyitega amatwi, maze kwitega amatwi neza biba ngombwa yuko umaze kunsaba umugeni nta kimwaro ugira muri uyu muryango, nsanga uri umugabo umwe, nanjye nkwemerera gusaba umugeni muri uru rugo, muri uyu muryango. Imbere ukomeze rwose, ukomeze utere intambwe ndetse ugere nk'aho ngaho, maze unyemerere.